Hello, how's in Rwanda? Turabaramukije mwese mwese banyarwanda, banyarwandakazi, nshuti z'u Rwanda, mwebwe mutuye ku migabane y'isi itandukanye, mwebwe bashoramari mwifuza gushora imari hano mu gihugu cy'u Rwanda, tubahaye ikaze hano muri House in Rwanda. House in Rwanda twiyemeje kubagezaho serivisi nziza zijyanye n'amazu, ibibanza, management, amapartoma, mbese amazu ari commercial, residential, office, ibintu nk'ibyo byose ni hano muri House in Rwanda. Nk'uko rero nshuti zacu muri mugenda mudukurikira muri benshi, mubona ko tugenda tubereka ibintu bitandukanye. Tubereka ibintu bitandukanye kugira ngo umuntu agire amahitamo ye. Niba ushaka kugura inzu, ukagura inzu nshya, urumva avantage ufite. Ufitemo avantage ko uzajya kuvugurura ya nzu bitinze, kandi inzu uguze ari nshya nk'iyi ngiyi urahabwa garanti y'umwaka wose. Ikintu gipfuye aho ngaho wabona rwose ugahita ugikorerwa. Nshuti zacu rero za House in Rwanda, nk'uko muri kubibona nkomeje kubereka amazu atandukanye, amazu atandukanye, amazu atandukanye. Muri kubona nk'iyi nzu, muri kubona ko si n'inzu nshya, marange mashya. Iyi muri kubibona ko ni inzu nshya, nk'uko muri kubibona kujyamo amarangi, atara murabona amaze kugeramo. Ni inzu nyine ushobora kuza ukabamo mu buryo butakugoye. Kandi inshuti zacu za House in Rwanda, nk'uko mugenda mubibona, nk'iyi urabona ni salo, ni salo, urabona ni salo nini. Aya ni amazu ari muri esiteti, amazu ari hamwe, ni ukuvuga bya bindi twakwita amazu ari ahantu mu mudugudu. Mudugudu esiteti ni ahantu haba hari amazu nyine, haba hari sekurite VIP, hano ushobora gutunga inzu yawe, kuyimanajinga bikakorohera cyane niba utari hano mu gihugu, cyangwa naho waba uri hano mu gihugu birumvikana ko ufite imirimo yawe ugomba gukora. Iyi rero ni salo, nk'uko muri kubibona. Iyi ni salamanje, ngira ngo murayibona neza. Salamanje, iki ni igikoni, ngira ngo mwayibonye. Iki ni igikoni cyayo, ubona ko ni igikoni kinini. Hanyuma iyi ni shambure yo hasi imwe, ngira ngo murayibona. Chambre yo hasi, iyi ni garde robe. Iki kikaba ari icyumba kireba mu gikari. Aha, iyi ikaba ari douche na toilette, ahantu ukajyamo rwose ujyamo koga, ibintu bikaba ari munangi. Kuvuga ngo uraza ukagira utya, urabona ko iyo urimo hano, hanyuma ugafata akantu, hanyuma koga amazi, ibintu bikarushaho kugenda neza. Inshuti zacu rero za House in Rwanda, ubwo twebwe icyo tuba duhari tujya kuri tere kugira ngo tubagezeho ibintu byinshi byiza kandi biri live, mukabireba biri live. Niba yari lavabo ukayireba, miruwari ukayireba, tuwarete ukayireba, niyihe marike ukareba, mbese ibintu bigize ya nzu ugiye kubaka. Inshuti zacu rero za House in Rwanda, ubu tukaba turi kubereka ahangaha ushobora gushyiramo stock, ushobora gushyiramo gahunda, nabona sisitemu za kamera zose, ku buryo ucunga inzu yawe
mu buryo koroshye wibereye n'ahandi hatari hafi y'inzu yawe ukabasha kuyikorera umutekano wirebera kuri kamera zitandukanye. Iyi rero nanone ikaba ari shambure nk'uko muri kubibona, shambure buri shambure ikaba ifite dushe na toilette, ikaba ifite dushe na toilette, hanyuma ubwo ikaba nyine ari inzu isobanutse. Aha, ngira ngo muri kubibona ko ubu hano ubugiye hejuru kuri ino nzu. Ni amatara meza meza, udutara twiza tugezweho dutanga urumuri rumeze neza. Rero iyi nzu tukaba turi tugeze hejuru, tugeze hejuru yayo, tukaba tumaze kubona ibyumba bibiri hasi. Iki kikaba ari icyumba cya gatatu, ni amazu abiri yegeranye yenda gusa, ariko buriya buri nzu nimuza kwitegereza urasanga ibifite umwihariko wayo, uhereye kuri design y'inzugi, uhereye ku bintu nuza kureba urasanga ko zino nzu n'abo ziri hamwe ariko zitayize gute ziba zitandukanye. Iyi ni shambure ya gatatu, iyi ni terasi yayo, iyi ni terasi yayo. Noneho ya yindi byegeranye ikaba ari iyi ngiyi. Aha, iyi rero ikaba ari anegisi yayo, aba bakaba ari abaturanyi. We mujye mureba abaturanyi, ureba abantu uturanye nabo nta kibazo, biragufasha kubera ko mu gihe wagize ibirori uba ugomba kumenya abo utumira, uzashyingiza, ushyingire, usabwe, urumva, cyangwa nawe usabe uguze inzu uri umujene, uri umujene niba uri umukobwa, ibyo byose birashoboka. Kandi rwose nkaba nkangurira abantu b'urubyiruko rwose gutunga ibintu by'imitungo itimukanwa. Usanga abantu b'urubyiruko baragiye mu mamodoka y'imingara, urumva, birirwa baryoshya bakibagirwa kugura cyangwa kubika ibintu bya property. Inshuti yacu, ubwo buzima ufite ejo bushobora guhinduka, bwamara guhinduka ukazasanga biraba ngombwa ko abantu baguteranyiriza amafaranga yo kujya kwivuza, kandi wari ufite ubwo bushobozi wenda niba urwaye indwara. Rero inshuti zacu, umuco wo kwizigamira urabareba kandi uratureba twese, cyane cyane rubyiruko muzigamire ejo hazaza rwose, ufite kwizigama kandi niwizigamira ukajya muri asiranse nta kibazo uzagira. Nugura ikibanza amafaranga ukorera niba ukora mu 500, niba ari 300, niba ari 200, gura ikibanza kijyanye n'ubushobozi bwawe, ariko ukigure. Aho gufata kredi ugura iyo modoka, aka kredi ufata iyo nzu cyangwa ufata icyo kibanza. Wowe urakorera mu 500, uraba mu nzu mu 300, kuko utakora aka kredi bakagura inzu ya 10,000,000 ukaba uyibamo, wamara kuzamuka ukazajya mu ya 20, ya yindi hari ukaba utunze amazu abiri. Ibyo byose rubyiruko mukeneye inama, hano Housing Rwanda twiteguye kubafasha, tukabereka uburyo ushobora gutunga inzu yawe uhereye ku mafaranga makeya. Mwebwe nshuti zacu mwirirwa muvuga ko murambiwe no gukodesha, impamvu mutagura inzu nihe kandi muhembwa amafaranga? Mwabuze ubagira inama, rero nimutwegere hano muri Housing Rwanda tubafashe.
Iyi ni chambre ya kane inshuti zacu za house in Rwanda, ubu turacyabereka inzu ariko tuzajya dukomeza no kwigisha kugira ngo rwose urubyiruko rwacu rw'ejo hazaza rukomeze kwiteza imbere binyuze mu kubashishikariza gutunga imitungo itimukanwa. Ese niba urajya uguza imodoka ya miliyoni 20, imodoka ya miliyoni 20 nta n'ikibanza cya miliyoni 5 ufite, urumva iyo mibare koko? Iyo mibare uri kuyumva ute? Kuse iyo modoka koko irimo iragukonsoma, iragukonsoma, urimo urakonsoma ubutitsa kandi nta mafaranga utanga, amafaranga uratanga y'ubukode, ubwo se urumva watera imbere gute? Ushobora kwihangana ugakora akazi ukagura iyo nzu, haba ari ahantu hangombwa ukeneye kujya ugatega tagisi vuwatire, ufata ibihumbi 10 ugatega tagisi vuwatire cya 20, ntacyo bitwaye, ntacyo bitwaye. Noneho cyangwa ukaba wakodesha n'imodoka ariko ufite uwo mutungo. Inshuti zacu rero zahuze mu Rwanda rwose tuzakomeza kubibabwira kandi mujye mutwihanganira kubibutsa ibintu n'ubundi mwakagombye mukora. Inshuti zacu rero zahuze mu Rwanda, ndakikomereje kubereka ya nzu. Ya nzu iki ni icyumba cya 5, ngira ngo murabona ko ibikoresho ni bishya. Inzugi nishya, inzugi nishya. Murebe uru rugi rwajya hehe? Ubu kandi ushobora kwibwira ko nk'uru rugi wenda uti uru rugi ruba ruhagaze angahe? Uru rugi ruba ruhenze inshuti zacu za house mu Rwanda. Uru rugi rumwe ku bantu batabizi uzaze majyane mu gashyinjiro, urubaho rwa ribuyu rugeze ku 150,000, 150,000. None se uru rugi urabona hariho imbaho zingahe? Uzasanga urugi nkuru ruguhagaze hafi miliyoni. Ni ukuvuga rero iyo uguze inzu ufite amafaranga ukagura inzu, hari ibintu uba wirinze, stress zo kubaka, ibyo kurambagiza ikibanza, ibyo byose ibyo byose nta mvune uhura nayo. Iyo ni chambre principale, chambre principale ikaba ari iyi ngiyi nk'uko muri kubibona, ikaba ari nini, ikaba ifatika. Twebwe hano muri house in Rwanda rwose ntabwo dusondeka, tuzakwereka ibintu wenda wiburira ubushobozi, kandi niba nta mpamvu yo kwirarira, niba ufite ubushobozi buke waretse tukaguha imari za make ko tuzifite. Ikibazo ufite ni ikihe rwose? Dufite imari za make kandi rwose nazo nziza. Iyi rero murabona ko iyi ari dushe na tuwalete yayo, murabona ko ibintu ari sawa cyane, muri kubibona rwose ko ibintu ari munangi. Urabona ko iyi dushe na tuwalete rwose ni hanini cyane ku buryo ufatika, ku buryo ufatika. Garderobe yo wayibonye, ni ukuvuga ko sinzi niba wabona ibintu wuzuza aha, gusa ntabwo ari ngombwa kuzuzuza, ushobora no gushyiramo bikeya. Nta mpamvu yo gutunga ibintu byinshi kandi bidafite akamaro. Kuba mu nzu nini nk'iyi ntabwo guhaye uburenganzira bwo gushyiramo ibintu byinshi ubyuzuzemo ujye uburaho utambukira. Ntabwo ari byo. Gura ibintu ukeneye wimara amafaranga, ahubwo amafaranga yizigamire ukore ibindi. Nta mpamvu yo kumara amafaranga, ahubwo izigamire bityo ubashe gutera imbere. Ushobora gutunga inzu imwe cyangwa ebyiri, ibyo birashoboka. Nta mupaka, ushobora gutunga inzu imwe cyangwa ebyiri. Ubu rero ikaba izi shambure tukaba tumaze kuzizenguruka,
zose chambre nayo inzu ikaba ifite chambre esheshatu nkuko nabibabwiye igiciro shoti zacu zavuze mu Rwanda ni miliyoni 250,000 ibiro 250,000 by'amafaranga ku bantu bakoze mu mabanki murabizi muzi ku kiro kipima miliyoni kiro cy'amafaranga uretse ibiceri note ikiro gipima miliyoni shuti zacu rero zahoze mu Rwanda reka tubashimire uburyo mwabanye natwe kandi tubifuriza ibyiza byinshi kandi bitandukanye ubwo adresse yacu ni telefone 0788 6951 cyangwa 0772 4545 12. Izo numero zose ziba ziri kuri WhatsApp. Ikiri mushaka kutwandikira kuri email Francois ndarishize @gmail.com cyangwa mukadusanga kuri office aho dukorera hariya mu mujyi wa Kigali hanyuma ibintu bikarushaho kugenda neza. Ibyo wakoresha iyi nzu umaze kuyigura, iyi nzu ushobora kuyibamo, iyi nzu ushobora kuyishyiramo moteur, kuyigira maison de passage, ukajya ucumbikira abashyitsi batamara igihe, bityo nawe ushobora kuyibamo, ushobora kubamo wenda niba umugore n'umugabo, wenda abana barakuze, iyi nzu mushobora kuyikodesha, hari ibyo bita ushobora gukodesha inzu uyibamo kandi ukajya winjiza amadolari. Ibyo nshuti zacu zahoze mu Rwanda wowe uratwegera tukakwereka tukakugira inama kugira ngo ni gute nakodesha inzu nyibamo. Ibyo bishoboka bite? Iryo ni ibanga rya hawuze ini Rwanda. Twegere kuri izo adresse kandi mujye mwibuka no gukora subscribe nyabona. Ibyo bintu ntimukabyirengagize. Mukore share, mukore like, mukore comment. Ariko abantu bakora comment bawe gutukana ntabwo ari umuco nyarwanda. Mwirinde gutukana, ntabwo ari byiza. Mwirinde gusebanya. Abantu basebanya ntabwo tuzakorana. Gusebya yaba gusebya umuntu wikorera, gusebya business, gusebya leta, ibyo bintu byose mubyirinde. Nta kintu cyiza cyo gutukana rwose ibintu nk'ibyo. Mube nk'abantu bafite discipline, kandi discipline niyo ya mbere, kubera ko nutabigira nawe uzasanga hari amahirwe atajya aboneka ku bantu bafite discipline nkeya. Murakoze cyane rero nshuti zacu za Hawuze ini Rwanda, mwari kumwe na Hawuze ini Rwanda. Bye.